Mubona ari izihe mbogamizi urubyiruko ruhura nazo kugira ngo rutaza kwifatanya, kubera iki rutaza kwifatanya n'abandi ari rwinshi muri aya mashyirahamwe yo kurwanya ruswa? Icya mbere, urubyiruko, hari urubyiruko rwinshi rutarumva neza umusanzu rushobora gutanga ku bijyanye na gahunda za leta. Hari urubyiruko rwumva yuko gahunda za leta nta hantu ruzireba, muri make rutarebwa na gahunda za leta. Icyo ni kimwe. Ikindi, hari imbogamizi y'ababyeyi bamwe na bamwe batumva icyo club yo kurwanya ruswa ishobora kumarira umwana wabo. Bati: "Najya muri club yo kurwanya ruswa ni hahandi azaba agiye kuba umunyamagambo, azaba abaye inzererezi." Bakumva yuko cyane cyane ama club, atari na club yo kurwanya ruswa gusa, hari ababyeyi benshi batarumva neza yuko ari ikintu ayo ma club ashobora kumarira umwana. Akumva yuko ahubwo ari ukujya kwitoza uburara, ari ukujya kwitoza ubuzererezi. Izo rero noneho n'urubyiruko rwumva yagenda ahantu akibyinira, akikorera ibindi, ariko ntiyumve yuko ashobora nawe kugenda akifatanya n'abandi kugira ngo bafatanye muri urwo rugamba rwo guhashya no kurandura burundu ruswa mu Rwanda. Murakoze.